tukweretse umunsi w'umugisha, tukweretse umunsi udasanzwe, umunsi waturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Uyu munsi turifuza kumva ijwi ryawe rivugira mu mitima yacu, turumva ku matwi yacu ndetse no mu matwi nyirizina hanyuramo ijwi ryawe rihumuriza, kandi dufite ibyiringiro kubera ko dufite ibihamya by'ibyabaye. Igihugu cyacu tukikuragije nk'umubyeyi kuko ari wowe waturemye ukadushyiraho, ukamenya ko dukwiye gutura muri iki gihugu. Duhera umugisha muri iki gihugu kuko ijambo ryari rivuga ngo uzaduhera umugisha mu gihugu, uduhera umugisha ku mudugudu. Reka ubwoko bwawe, abo watoranije, abana bawe, duhagaze mu gihugu, twicaye mu gihugu, tuzamuriyemo ibiganza bishima kuko wakoze ibikomeye kuri cyo. Aho abantu batabonaga ko byakunda, byarakunze. Niyo mpamvu dusengeye abayobozi b'igihugu, duhere ku mukuru w'igihugu cyacu. Data, umubere umucyo mwiza umurika imbere ye muri we, kandi kenshi gahoraho yumva ijwi ryawe rivugana nawe, yumve muri we umuremera umunezero udasanzwe ndetse n'umuryango we. Hanyuma uwo munezero wiwe, umunezero umuhaye ibyo byishimo ushize muri we, bigere muri guverinema yose. Umuntu wese mu nshingano ze yumve afite ijwi rimuhumuriza, yumve umunezero ugendagenda muri we, kandi ubumuntu ushira muri we ubwo bumutere kugira ngo yishime iteka, maze bigere mu nzego zose, bigere mu ngabo z'igihugu ashinzwe umutekano, data bigere kuri rubanda, maze uwo munezero wose ukomeze gukwira kuri twe. Data, ibyo waturemeye byose tubyakire. U Rwanda rumurikire isi, u Rwanda rumurikire Afurika, u Rwanda rumurikire umuntu wese, ari uwumva ururimi rw'Ikinyarwanda, ari n'utumva ururimi rw'Ikinyarwanda, yumve ibikomeye ukoze mu gihugu cyacu. Utwongereye inshuti z'umugisha, abaterankunga bakwiriye umugisha, kandi natwe tugire aho dutera inkunga ikomeye kubwo ibyo waremye kuri twe. Ndetse umucyo ukomeye urasira isi, umurikire mu Rwanda. Urakoze data. Data, ni wowe wadukunze kandi wagejeje abantu batageza, ni wowe ukwiye kuganzwa muri byose, kandi data ni wowe ukwiye kuzamurirwa icyubahiro buri munsi. Wowe mwami wemeye kwambikwa ikamba ry'amahwa, ugatukwa, ugasuzugurwa kandi bakagucira, ariko data wemera kwitanga. Ibyo byose urabyemera kugira ngo uducungure. Niyo mpamvu uyu munsi turirimba kuri umucunguzi, kandi ari wowe mucyo wacu, kandi umurikira bose. Data, wanesheje, wanejeje byose. Ubwo wabambwaga, data, watweretse urukundo rwawe ku munsi wabambwaga. Ni wowe, ni wowe munezero wacu, kandi ni wowe ukwiriye, ni wowe utunezereza, kandi ni wowe uduha byose. Ni wowe wadukunze, watweretse urukundo, data, watweretse urukundo rwawe ubwo wabambwaga ukajya ku musaraba, wemeye kwitanga, umena amaraso y'igiciro kinshi, nyamara nta wundi wari kuboneka wariwe kwemera kwitanga kugira ngo asuzugurwe nk'uko wasuzuguwe, nta wundi wari kwitanga kugira ngo yemere gutukwa nk'uko watutswe, nta wundi wari kwemera kwitanga ngo apfe nk'uko wapfuye, nta n'undi wari kwemera ko bamumanika ku giti, nyamara nta cyaha wari ufite, nyamara nta kosa wari ufite, ahubwo byose wabikoze kugira ngo wemere kutwitangira, umena amaraso, amaraso y'igiciro cyinshi, amaraso yaducunguye akatubera inyishyu, akadukuraho ibyaha, akadukuraho umugayo wose. Data, iyo tubonyeho amaraso utubonaho ikimenyetso cyo gukiranuka.
data niyo mpamvu iki gitondo tugira umugisha wo kuvuga izina ryawe iki gitondo tukuzamuriye amashimwe ko kuyakwiriye nyamara bagusuzuguye ni wowe mwami uyu munsi kanuka umwami wabo abakubambye nibo warupfiriye data niki twavuga kirenza amashimwe kugushima kuko uri umwami mwiza agahinda nta wundi wari kukadukiza umubabaro nta wundi wari kudukiza nta wundi wari kuduha amahoro yo kwishimiramo ariko wowe kubwo urukundo rwinshi n'imbabazi warabikoze data iyo mpamvu iki gitondo aya manywa uyu mugoroba iri joro buri wese ahari afite umutima wo kuvuga ngo nibutse imbabazi zawe nibutse kugira neza kwawe nibutse kuhambaye data uri mwiza data uri mwiza ni wowe umenya byose bidukwiriye ni wowe ugena byose bidukwiriye ni wowe wemera kudushyiriraho ibyatugirira umumaro maze wowe umenya ubugingo ibyo bukwiriye ukamenya umubiri ibyo ukwiriye twemerere dufata akanya nkaka abana bawe ubwoko bwawe abo watoranije mu gise cy'amaraso yawe abo wacunguje amaraso akomeye igiciro cyinshi imbabazi zidashira data ni wowe watubereye imbabazi kandi izo mbabazi zawe tuzibona umunsi ku wundi suko twakoze imirimo myiza suko twakiranutse suko twavuze byiza suko twahagaze nkuko bikwiriye ahubwo imbabazi zawe turirimba imbabazi zawe tuvuga buri munsi bigiza niwe mwami kanza byose umwami wa data kera barakwambitse ikamba ry'amahwa kandi uyu munsi turanezerewe kuko wahindutse umwami ukomeye kandi uhereye na mbere wariho yari wowe iyo mpamvu uyu mwanya dufashe akanya turashima reka dufate akanya twibuke ineza yawe aho twavukiye aho twakuriye aho twabyirukiye ninde wari kuduhumuriza ni iki twari gukuraho umunezero ese ni iki cyari gutuma tubaho turibo ni iki cyari gutuma tugirira umunezero ungana n'uwo dufite ku benshi babuzemo amahoro ku benshi batakumenye baburiyemo umunezero bafite agahinda ariko twe twagiriwe imbabazi zo kumenya izina ryawe twibutse byose wakoze ku buzima bwacu imitima yacu ikuzamura ishimwe data ibyo twasaba birenze gushima nibihe iki gitondo aya manywa igicamunsi iri joro tuzamuye icyubahiro cyawe data twishimira urukundo rwawe watweretse ubwo wahambwaga ukajya ku musaraba ugacungura umuntu nanjye ndimo uyu munsi mfite umunezero mwinshi kuko wamenye izina nkahinduka umwana wawe data nkaba mu bwoko bwawe uyu munsi hari byinshi twakabaye dushima ariko igikomeye gisumba ibindi byose ni ukwibuka ubwo wemeraga kumena amaraso ukajya ku musaraba i Golgotha ukamena amaraso ukemera kubambwa ukemera gusuzugurwa ukemera kujya hagati y'ibisambo bibiri ukemera data shimwa shirwe hejuru wowe muremyi wacu wowe murengezi wacu wowe mubyeyi wacu wowe utubeshaho wowe dukuye mu isabe y'ibyaha ukaduhindura ubwoko bwawe wowe wemeye ko tuba turi bo dufashe umwanya nk'uyu
tukuzamura icyubahiro turagushimye n'ukuri uri igitangaza umaze kumena amaraso yawe ukitanga ku musaraba igorigota data ntiwaturetse umaze kuducungura nano uyu munsi twakomeje kubona uburinzi bwawe tubayeho tuvutse tubyirutse dukuze nta kindi cyari kutunezeza isi y'umubabaro isi y'agahinda isi y'amarira isi y'ibitutsi isi yo gusuzugurwa isi y'inzara isi y'umubabaro isi yo kwambara ubusa isi yo kurwara ntitwari kuyinezererwamo ntitwari kuyishimiramo umuntu yishima akanya gato mu kanya akababara umuntu ahura n'akantu kamushimisha mu mwanya muto mu kanya agahura n'akamubabaza ariko wowe twamenye uwadukunze bigeze aha ni wowe mwami uganza byose ni wowe mwami uyoboye byose miwa mitswe kerikamba yamawa nonuya mbitswe cy'ubwami data tukuza muri icyubahiro kuko ari wowe mwami ari wowe mucyo ari wowe mucunguzi data mu isi ukomeza kutunindiramo twahuye n'ibitero by'umwanzi ku bwacu hari ibyo twabonaga n'amaso ku bwacu hari ibyo twakozeho n'intoki ku bwacu hari ibyo twasimbutse turabibona ninde wundi wari kuturemera ubuzima ninde wari kwemera ko dutsinda ko ari waduhaye intsinzi kandi mu ntambara zose warwanye nta nimwe watsinzwe imitima yacu ihugukiye kugushima umuntu wese aho ari afatanye nanjye muri uyu mwanya tuzamura icyubahiro cyawe kuko watweretse urukundo rwawe rukomeye data nyiringabo niyo mpamvu dushimye ntago twakoze imirimo myiza ari gutuma tuvugirwa ngo itubere igitambo ntago twavuze ibikwiriye ntago twagenze nk'uko bikwiriye ariko umurongo w'ukuri twari dukwiye guhagararamo nuko turiho ikimenyetso cy'amaraso icyo kimenyetso cy'amaraso nicyo tubonaho katubonaho gukiranuka kwawe badukoreye byose abari bashonje urabagaburira abari bambaye ubusa urabambika data nyiringabo benshi bari babuze aho bagana wabahaye bagana abari babuze ubuturo wabahaye ubuturo abari babuze ibyabanezeza wabahaye wa munezero utanga ya mahoro wadusigiye atari nk'ay'abisi batanga nyamara y'umubyeyi yari afite agahinda kenshi nyamara ntawe uri kumukiza agahinda ke nubwo yari afite abana n'uyu mupapa ariko ni we wenyine watanze umunezero muri uru rugo abana babona umunezero kandi nta wundi wari kubaha umunezero ni we wenyine data wagize uwo babana nk'umufasha nk'uwo babana mu buzima bwa buri munsi yamuburiyeho umunezero n'amahoro ariko wowe urayamuha uwari muri bizinesi yahuye n'ibikomeye umwumvaga umutima we ugiye guhanuka atangiye kubona bitagenda kandi afite ideni ariko wowe nk'umubyeyi uratabara data uwari mu nzu y'imbohe adafite ibyiringiro byo gusohoka yarasohotse utari wizeye imbabazi yarazibonye data utari ufite ibyiringiro ko azabona umwana wamuhaye umwana utari wizeye ko azashaka wamuhaye gushaka utari wizeye gukira uburwayi bumukomereye wamuhaye gukira uyu munsi aranezerewe uwari wishwe n'agahinda wararagarira uyu munsi wamukijije umubabaro data imfubyi yari ifite umubabaro uyu munsi warayiruhuye uwibonaga nk'umupfakazi adafite aho yerekeza wabanye nawe umugirira neza umubera umugabo kuko ari ijambo ryawe data uwari uri kubise yumva bidakunda afite umubabaro wamubereye byose uyu wari ukoze impanuka adafite gukira amaze kwiheba kubwo kubura ingingo
wamuhaye ibyiringiro byo mu mutima, uwarushomereye abuze akazi, abuze ibyiringiro by'ubuzima, wamuhaye kubaho kandi umuremera akazi. Data, ibi byose ni ibyihamya, ibi byose ni ibihamya, ibi byose biduhamiriza ko nibisigaye uzabikora. Wowe uri kunyumva muri uyu mwanya, ufite kimwe muri ibyo kikubamyeho, ufite kimwe muri ibyo cyakwizingiyeho, ufite kimwe muri ibyo cyakwiboyeho, zamura umutima wawe uvuge, Data, mbonye ibihamya by'ibyo wakoze, numvishe imirimo yawe ikomeye wakoze, binteye kuzamura ibyiringiro. Nubwo utavuga ngo numve ijwi ryawe, ariko mfite ibyiringiro mu mutima ko bizasohora. Igitangaza gikomeye nuko Kristo yagiye ku musaraba i Golgota, akemera kumena amaraso ye kugira ngo njyewe nawe tubone ubugingo. Ibyo ni igishimo, ibi ngibi ni igihamya by'igitangaza gikomeye. Hanyuma isezerano riruta ayandi yose ni uko yatwemereye ubugingo buhoraho, kandi yabudusezeranije twe n'abana bacu n'abazadukomokaho, abazamwizera bose bakakira izina rye, bagahamya ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, bagakizwa bazabona ubugingo buhoraho. Iryo ni isezerano rikomeye. Ibi byose bihatse ibyo ducamo umunsi ku wundi. Data, tuzamuye ibyiringiro byacu, tuzamuye kwizera washize muri twe, kandi hari umunsi uzagera, uwo munsi w'umunezero. Nubwo uzaba ari umunsi w'agahinda ku batarigeze bakwizera, ariko uzaba ari umunsi w'umunezero ku bakwemeye bakakwizera, kuko ni umunsi uzongera kugaragara uvuga uti, ndanezerewe kubw'umugeni wanjye utashye, nacunguye, nakoye igiciro cy'amaraso menshi. Data, uyu mwanya tukomeje kunezezwa n'urukundo rwawe, tukweretse umunsi w'umugisha, tukweretse umunsi udasanzwe, umunsi waturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Uyu munsi turifuza kumva ijwi ryawe rivugira mu mitima yacu, turumva ku matwi yacu ndetse no mu matwi nyirizina hanyuramo ijwi ryawe rihumuriza, kandi dufite ibyiringiro kubera ko dufite ibihamya by'ibyabaye. Igihugu cyacu tukikuragije nk'umubyeyi, kuko ari wowe waturemye ukadushyiraho, ukamenya ko dukwiye gutura muri iki gihugu. Duhera umugisha muri iki gihugu, kuko ijambo ryari rivuga ngo uzaduhera umugisha mu gihugu, uduhera umugisha ku mudugudu. Reka ubwoko bwawe, abo watoranije, abana bawe, duhagaze mu gihugu, twicaye mu gihugu, tuzamuriyemo ibiganza bishima, kuko wakoze ibikomeye kuri cyo. Aho abantu batabonaga ko byakunda, byarakunze. Niyo mpamvu dusengeye abayobozi b'igihugu, duhereye ku mukuru w'igihugu cyacu. Data, umubere umucyo mwiza umurika imbere ye muri we, kandi kenshi gahoraho yumva ijwi ryawe rivugana nawe, yumve muri we umuremera umunezero udasanzwe ndetse n'umuryango we. Hanyuma uwo munezero wiwe, umunezero umuhaye, ibyo byishimo ushize muri we bigere muri guverinema yose. Umuntu wese mu nshingano ze yumve afite ijwi rimuhumuriza, yumve umunezero ugendagenda muri we, kandi ubumuntu ushira muri we ubwo umutere kugira ngo yishime iteka, maze bigere mu nzego zose, bigere mu ngabo z'igihugu ashinzwe umutekano, Data, bigere kuri rubanda, maze uwo munezero wose ukomeze gukwira kuri twe. Data, ibyo waturemeye byose tubyakire. U Rwanda rumurikire isi, u Rwanda rumurikire Afurika, u Rwanda rumurikire umuntu wese, ari uwumva ururimi rw'Ikinyarwanda, ari n'utumva ururimi rw'Ikinyarwanda, yumve ibikomeye ukoze mu gihugu cyacu. Utwongereye inshuti z'umugisha, abaterankunga bakwiriye umugisha, kandi natwe tugire aho dutera inkunga ikomeye kubwo ibyo waremye kuri twe, ndetse
umucyo ukomeye urasirisi umurikire mu Rwanda. Urakoze data, urakoze kubwo kuduhera umugisha mu gihugu. Maze umuntu wese uyu munsi yakire kunezerwa muri we, ari umurwayi yakire ibyiringiro ashingiye ko abarwayi bakize, ari ufite agahinda ashingire ku byiringiro by'uko hari abandi wakijije agahinda, ushonje yizere kurya kuko uri umubyeyi twese utureberera. Ntiwishimira ko umuntu yaba mu mubabaro w'igihe kidashira. Ukeneye urubyaro, umuhuru urubyaro ni ukuri. Ukeneye gushaka umwubakira urugo, kandi niwe utanga ubushobozi, niwe utanga ubuzima, niwe utanga imibereho, niwe ubeshaho. Nta wundi wabeshaho usibye wowe. Buri wese mu kazi ke, buri wese mu muryango we, buri wese aho wamuhaye gutura, buri wese ahaturije. Data, umurebane amaso y'imbabazi. Data, umugirire impuhwe. Data, umuntu wese uyu munsi yakire kugubwa neza, ineza yawe igendagende kuri buri muntu. Maze imitima yacu ihe gutuza. Imitima yacu ihe gutuza. Kandi turize imbere yawe. Ibyabaye byose bibe ikimenyetso cy'ibyiza, kandi bibe igihamya kiduhamiriza. Niba ari inzira uhisemo yo gutambutsa ubutumwa bwiza, Data, uducire inzira mu buryo bwose umuntu akwiriye kumva ibimuhumuriza binyuze hano, kandi utange umugisha ku wagize iriyerekwa uwarinyujijemo, maze nawe agubwe neza ndetse n'umuryango we. Data nyirimpuhwe, utambuka hano wese afite inzara n'inyota byo kwagura ubwami bwawe, yaba ari umuvugabutumwa, yaba ari umuhanzi, yaba ari umukozi, reka buri wese yakire kugubwa neza muri we. Urakoze, izina ryawe rihabwe icyubahiro, kandi ubwiza bwawe bukomeze kugendagenda kuri buri wese. Ari uyu uri kubabazwa n'umubiri kubera ko arwaye mu nda, arwaye mu mutwe, arwaye maguru, arwaye ingingo nyinshi, reka muramburire ikiganza cyawe. Yatweretse urukundo rwe ubwo yabangaga. Izina ryawe rihabwe icyubahiro, kandi byose tubisabye twizeye kubikora ku izina rya Yesu Kristo tubyizeye. Amen. Reka mwese mbifurize igitondo cyiza cy'umugisha. Njye ndi Kuzo Emmy, nshimye Imana ko yemeye ko muri iki gitondo dusangira ibyiza kandi tugambiriyeho, ikabicisha muri njye, hanyuma nawe kandi ikanyemerera ko ufata uyu mwanya kugira ngo tubashe gusabana na Data, nawe uhabwe umugisha n'Imana. Reka ineza y'Imana ice mu maso yawe, reka ubonere umugisha ku muryango wawe, reka ubonere umugisha aho unyura hose, reka ubonere umugisha mu byo ukora byose, reka ubonere umugisha mu byo uvuga, reka ubonere umugisha ku bakozi bawe, reka ubonere umugisha ku bakoresha bawe, reka ubonere umugisha mu bavandimwe bawe, reka ubonere umugisha mu byo utekereje byose, reka ubonere umugisha mu byo ureba, reka ubonere umugisha aho utera ikiganza. Reka ineza y'Imana igende kuri wowe n'ubuzima bwawe uyu munsi ndetse n'iminsi yose. Maze guca bugufi bibe muri wowe, guca bugufi biranga ubuzima bwawe, hanyuma kubaha Imana bibe muri wowe, nibyo bikwiriye. Ingabo z'igihugu aho bari, reka bumve imitima yabo inezerewe kuko babashe kugubwa neza, kandi umunezero uturuka ku Data. Niko twasabira polisi y'igihugu,
niko twasabira umuntu wese mu nshingano ze kugira ngo yakire ibidasanzwe kuri we kandi yumve ijwi rivugana nawe rimuhumuriza rimwizeza kandi rimukomeza maze umuntu wese yakire ihumure kuko data nyiringabo ari utanga ihumure kandi akaba tugeneye ihumure uyu munsi kandi ihumure udakwiriye kuburaho naho ukwiriye kubonaho reka ngushimire wowe tubana umunsi kuwundi dusangira ibyiza data atugenera kandi aturemera nange ndanezerewe kubwo uyu mwanya hanyuma mwese mugire icyumweru cyiza biterwe n'ahantu muri nange ndanezerewe kubwanyu kandi duciye bugufi kugira ngo turamye Imana kubw'ineza yayo hanyuma bari mu nzu y'imbohe namwe muhumure mwakira ibyiringiro kandi mwizere ko hari ikigomba guhinduka nuko wowe mu mutima wawe ukwiye guhindura byinshi wumva ko bikwiye guhinduka ubundi ukemera Imana ugasabana nayo ibindi ukabiharira Imana yo izi neza ko igihe cyawe cyo gutaha gishobora kugera hanyuma ugataha ugasubira mu buzima busanzwe ndetse ugakomeza kubaho mu buzima busanzwe kubera ko kandi wemeye gusabana nayo niki kwifuzaho nta kindi kirenze ko wasabana nayo abajya muri business zanyu zikomeze kwaguka kandi murusheho gukira ni ngombwa ariko imibiri kire ubugingo bukize bumeze neza mukiri mu bugingo hanyuma n'imibiri kire abari ku bisasiro murwaye ndabahumuriza babwira ko hari umubyeyi uri buze kubareba akabitaho hanyuma muhumure nanjye ndabahumurije okay Bosco Shuti yakoze mu ndirimbo ye cyane uwambitswe indirimbo twabaye umutima mu gihe cyo gusenga